Reka mbonereho kubifuriza Noheli nziza ku bayizera. Nanone reka mbumvishe amajwi ari guturuka mu burasirazuba bwa Kongo muri kano kanya. Ni amajwi n'amashusho biri hano. Nari maze iminsi nahari, ngira ngo ibyari byabaye n'ubundi mwari mwabibonye kuri ya channel yanyu, ariko byararangiye, twakomeza n'ubundi nk'ibisanzwe. Ni amajwi n'amashusho hano bigaragaza ko ngo hari ibitero byagabwe, by'umwihariko byateguriwe i Burundi, hafatanije ingabo z'u Burundi ndetse n'abasirikare ba Kongo, aho barashe amato y'intambara ya M23, ndetse ngo bamwe mu basirikare ba M23 bakahasiga ubuzima. N'ubwato bw'intambara bwari buri mu kiyaga cya Tanganyika cyangwa se muri urwo ruzi. Amajwi n'amashusho akagaragaza ko ubwo bwato bwaje kuraswa, ndetse mu gitero cyateguwe n'ingabo z'u Burundi n'abasirikare ba Kongo. Ndagira ngo wumve amajwi ari hano. Hapa tuko tena kuporo ingine vedette ya pili na Lungula poro ya Kalundu, tuko côté ya Kilibula hapa kwa cimetière, tunakamata ma image vedette ya pili na Lungula tena ya ba M23 atuyu. En tout cas, deuxième vedette iko ciblée hivi inakamata moto. Hivi panabakia moja tu, zilikuwa tatu mlaki. Watu wana photo Bembeleza bembeleza. Nk'uko byumvishije, aya ni amashusho yafashwe ndetse n'amajwi, ngira ngo wayumvaga. Ni ibintu byakomeje kugenda bitangazwa cyane ko amato abiri y'intambara y'abasirikare ba M23 bakoreshaga yaje kuraswa ubwo yari ari hafi n'icyambu cy'ahitwa ngo ni Kalundu, n'ubundi ni mu mujyi wa Uvira, aho n'ubundi bari ba cyangwa se aho n'ubundi M23 yari yavuze ko ivuye muri Uvira, ariko bagasubira inyuma bagenda aho bari bagiye gufata ubuhungiro bwabo, cyangwa se basubira inyuma. Aho ngaho niho n'ubundi baje kurasira amato yabo ko ari abiri y'intambara, ndetse ngo hagapfiramo n'abasirikare ba M23. Ibyo ni byo tugiye kureba. Ikindi nanone cyaramutse kivugwa hariya, wenda nabyo tugiye kwinjiranamo n'iyi nkuru y'uburyo amato ya M23 yarashwe, n'andi makuru n'ubundi yemeza neza ko imodoka yari itwaye abasirikare ba M23 n'ubundi yaje gutegwa ambush, cyangwa se icyo twakwita nk'agaco, abasirikare bari bayirimo ba M23 barasirwamo. Ibyo byabereye i Masisi. Kubera ubwinshi bw'amasasu yahabaye, byatumye abaturage bari hafi aho ngaho bahungira kure. Nk'uko byumvishe mu majwi dutangiranye, ni amajwi yavugaga ati amato abiri rwose, y'amato aba yihuta cyane ndetse arwanira ku mazi, uko ari abiri ararashwe. Ati ntabwo ari ubwato bumwe burashwe, ni amato abiri arashwe y'intambara. Ati tugiye kubona tubona amadorone araje aturikije ubwato bwa mbere, drone iragaruka ituritsa n'ubwato bwa kabiri, ndetse bikavuga ko hari abasirikare ba M23 bari bari muri ubwo bwato bahasize ubuzima. Ibi ngibi ni ibyabaye kuri uyu munsi wo kuri uyu wa gatanu, n'ubundi tariki 26, aho muri Kivu y'Amajyepfo hongeye kuba imirwano iteye ubwoba cyane. Ibi byabaye ubwo ingabo za FARDC n'abo bafatanije bose, harimo n'ingabo z'u Burundi, aho bagabaga ibitero noneho ku birindiro, cyangwa se aho twakwita ngo ahari hari amato ya M23, ndetse bikaba ibitero byari byifashishijwe ikoranabuhanga rigezweho, ariyo madrone n'ubundi, ano madrone y'intambara cyangwa se utu tudege tutagira abapilote. Izo drone zarashe ano mato, ababikurikiye bagaragaza ko ngo izi drone zahagurutse n'ubundi mu gihugu cy'u Burundi gifatanye n'ubundi n'aho barashe. Igihugu cy'u Burundi niho hahagurutse izo drone zije kurasa ayo mato ya M23. Ibyo leta ya Kongo ngo ikaba yabikoze mu rwego rwo kugira ngo bakomeze guhagarika ibikorwa byose bya M23 n'abasirikare babo, yaba aho bari ndetse no mu nkengero z'uyu mujyi wa Uvira, aho bagiye baba bari akenshi, ndetse noneho bakanareba mu kiyaga cya Tanganyika, aho hagiye hagaragara n'ubundi M23 n'amato yabo. Aho rero niho ahanini bagabye ibitero, mu gace ka Makobora, ahari haparitse ano mato ya M23. N'ubundi mu kiyaga cya Tanganyika niho baje kurasira ano mato ya M23. Ayo mato ya M23 yarashwe, bivugwa ko ngo yari arimo intwaro zikomeye zihambaye zo ku rugamba, n'ubundi M23 yari ifite gahunda zo gukomeza bifashisha mu rugamba bari kurwanamo na leta ya Kongo ndetse n'abandi bose bafatanije. Ngo ayo mato barashe yari arimo igikoresho gikomeye cyane gihambaye cyo kwifashisha muri operasiyo zabo, akaba amato ngo yakuraga intwaro azishyikiriza ahandi hari abasirikare ba M23, cyangwa se akaba yanakora mu buryo bwo gukura abasirikare ahantu hamwe abajyana ahandi. Amakuru neza neza agakomeza yemeza ko ngo abari bari muri ayo mato bose ba M23 ntawabashije kurokoka. Ni amakuru menshi n'ubundi y'intambara akomeje kuvugwa muri bino bice bya Kivu y'Amajyepfo, aho bivugwa ko ngo hari n'uduce tumwe na tumwe dushobora kuba twagiye twamburwa M23, aho yari yaragiye isa nk'ifata. Gusa nanone no muri Kivu y'Amajyaruguru naho hagiye hagabwa ibitero, cyangwa se hagiye havugwa ko habaye urugamba rusa nk'urutoroshye uyu munsi, azwi nko muri teritwari ya Rucuru. Ni amakuru n'ubundi yemeza ko izi ngabo za M23 ngo zari ziri guturuka muri Rucuru Goma, muri uwo muhanda ngo zaje gutegwa agaco cyangwa se ambush. Abasirikare ba FARDC, by'umwihariko ngo bari biganjemo aba Wazalendo, nibo bateze kano gaco. Ngo ibyo byatumye abari batwawe n'iyo modoka abenshi batatana bariruka, abandi bahasiga ubuzima, bahise bapfira aho ngaho bakimara kugabwaho icyo gitero. Gusa nanone mu kanya gato gashize cyane hari ikindi gitero kibaye muri Uvira, aho indege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25, indege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 y'igisirikare cya Kongo cyangwa se FARDC. Iyi ndege ngo yari imaze kurasa muri Uvira inshuro zigera muri eshatu, izikaturitse ibisasu ikaharasa. Iyi ndege, amakuru aremeza neza n'amafoto yafashwe ko iyi ndege yaje kuraswa mu kanya gato gashize n'ibitwaro cyangwa se n'ibikoresho bya M23, ikaba aba ari indege ihenze, indege irwana urugamba ruhambaye cyane. Gusa muri kano kanya tuvugana, M23 iyi ndege bamaze kuyihanura. Ni indege ngo yari imaze guhungabanya byinshi no kwangiza byinshi no kwica benshi, kuko yari imaze kwifashishwa irasa muri Uvira mu nshuro zigera muri eshatu, nk'uko amakuru ari kubyemeza ari guturuka hariya, ndetse n'amavidewo agaragaza iyo ndege uburyo yarashwemo ndetse n'aho yaguye. Ni amakuru avuga ko ngo iyi ndege ya Sukhoi ikoreshwa n'igisirikare cya Kinshasa ngo niyo yari yahereye mu gitondo uyu munsi iri kurasa mu bice bituwemo n'abasivile cyangwa se n'abaturage muri Uvira. Ngo iyi ndege yarashe muri Uvira, ikayigenda ikagaruka ikarasa mu bice bituranye cyangwa se bikikije Uvira guhera muri iki gitondo. Muri uyu mugoroba, mu kanya gato ubwo narindi gukora iki kiganiro, nibwo amakuru atugezeho ko ya ndege yahereye mu gitondo iri kurasa abantu noneho ya FARDC imaze kuraswa, ndetse n'amashusho abigaragaza. Iyi ndege irashwe ngo na M23 bakoresheje intwaro zabo ubwo ngubwo zihambaye, cyangwa se na tekinike zabo zo kugira ngo babe bahanura indege nk'iyi ngiyi yo mu bwoko bwa Sukhoi 25. Ndetse ngo iyi ndege ubu ngubu, nk'uko ndi kubibona hano imbere yanjye mu mashusho n'amafoto, indege iryamye ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika, niho iyi ndege ubu ngubu iri. Bimwe mu bice byayo byaguye muri Tanganyika indani, ibindi bice by'imbere by'indege uri kubona ko byaguye ku nkombe z'iki kiyaga cya Tanganyika. Ubwo n'abari bayitwaye urumva uko byagenze, ntawe ubashije kurokoka. Bikavugwa ko M23 ahanini iyi ndege yari yakomeje kubabangamira cyane, kuko yari yakomeje kwica abaturage, iri kurasa mu bice bituwe n'abaturage guhera mu gitondo. Bakomeje kubona ko iyi ndege ya Sukhoi ikomeje gukabya cyangwa se iri kurengera. M23 muri uyu mugoroba nibwo iyi ndege bayihanuye. Ni amakuru menshi n'ubundi yakomeje kuba, by'umwihariko mu minsi mike yari ishize. Ngira ngo ntago nari mpari, impamvu mwari muyizi, byabaye kuri YouTube channel yanyu uko byagiye bigenda kose. Gusa ubu ngubu nta kibazo na kimwe gihari. Ibyo rero biraza gutuma n'ubundi mu kanya ibiganiro bigiye gukurikira, ayo makuru yose turi buze kugenda dusa nk'ayongera kuyacamo mu ncamake, ariko ntabwo turi butinde mu burasirazuba bwa Kongo gusa, ahubwo mu kanya turaje noneho tugaruke tunarebe hirya no hino ku isi ho bihagaze gute. Ndaje dusimbukire no mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi, turebe icyo perezida w'u Burundi amaze gutangaza muri kano kanya. Weba hafi gusa, amakuru ni menshi kandi ku gihe, noneho agiye gukomeza agera kuri ya YouTube channel yanyu. Nimba utarakora subscribe, ibuka gukora subscribe, dukomeze twubake umuryango mugari wa Rock Entertainment. Ciao ciao.